ndabashimiye batumirwa banje ndabashimiye ambassadeur Mutoni Christina mbahayikaze Tom Ndahiro aba nishimiye yuko mwitabiriye ubutumire muri iki kiganiro ikiganiro kiri bugaruke ku mateka y'u Rwanda amateka turimo kwishimira muri iyi minsi yo kwibohora ku nshuro ya 27 mu Rwanda no hirya no hino ku isi ahari imiryango y'abanyarwanda uyu munsi rero nabatumiye nk'abantu mwagize ibikorwa cyangwa se mwabaye mu muryango wa RPF inkotanyi mukaba abakangurambaga mu gihe harimo cyangwa hatangizwaga urugamba rwo kubohora igihugu Tom Ndahiro ukaba uyu munsi uri umushakashatsi mu bijyanye n'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ambassadeur Mutoni Christina akaba ari umuyobozi mu w'icyicaro cy'umuryango w'abibumbye mu gihugu cya Île Maurice cyangwa se mu birwa ya Île Maurice. Aba rero ngira ngo babaze kugira ngo mugire aho mugeze uyu munsi Ambassadeur Mutoni Christina yatubereye ambasaderi hano mu Bubiligi akora ibindi bikorwa bitandukanye muri diplomasi akaba uyu munsi ari umuyobozi w'icyicaro cya Nations Unies cy'umuryango w'abibumbye muri Île Maurice Tom Ndahiro uyu munsi ukaba uri umushakashatsi kandi no kuba umukangurambaga wa RPF bitajya bihagarara kuko tugize kubiganira kandi uti twebwe bihoraho ntago bigira iherezo nyuma y'imyaka myinshi cyane muvuye mu buhunzi muga mukiri bato Ndahiro wari ufite imyaka hafi 25 Ambassadeur Mutoni yari mu myaka 20 ningahe ari mutoya mwese muhagarika ibyo mwarimo ari amashuri n'ubuzima bwo muri icyo gihe muravuga muti tugiye gufasha abandi ku rugamba nagira ngo tubiganireho mutubwire uburyo mwafashe icyo cyemezo nyuma turaza gukomeza tugere no ku zindi ngingo none rero umwanya reka tuharire ushaka gutangira reka dutangire kuri wenda Ambassadeur Mutoni Christina umwanya ni uwanyu murakoze cyane dia nitwa Mutoni Christina nyina w'umwami ako kazina ka Mutoni nyine na kazina k'ubuhizi ubwo rero muti witabiriye ute ibikorwa byo kubohora igihugu navuga yuko mu byukuri umuryango wa FPR ibikorwa byatangiye kera mu byiciro bitandukanye hari igihe igitekerezo ubwacyo cyavutse kivukira mu bantu bakeya kugira ngo icyo gihe byitwaga ranu ntabwo nabimenye nanjye mbyiga mu mateka ariko biza kugera igihe cy'ubukangurambaga aho umuryango wagurwaga hakaza urubyiruko hakaza abategarugori buri muntu wese mbese nta muntu wahezwaga muri ibyo bihe rero byo kwagura umuryango batugezeho natwe nk'urubyiruko ndetse ni nabyo bihe urebye byashyiraga gutegura inzira y'urugamba
go gushyamba nyine kurwana ariko habayeho periodi nini y'ubukangurambaga kwagura umuryango hirya no hino mu bihugu bitandukanye ndumva ari nabwo ngira ngo ranu itari kiriranu ariko yahindutse FPR cyangwa RPF nicyo gihe rero yewe ibikorwa bimwe nabitangiye nyine nkiri umunyeshuri kubura impunzi twaragowe cyane abantu bose bo mu myaka yacu kubura amashuri kubura igihugu guhora wibaza byinshi ni ukuvuga rero aho abayobozi bacu babidukanguriye impamvu yarumvikanaga kandi twahise tubyitabira byari nk'igisubizo by'ibintu byinshi twibazaga nubwo ngubwo nabyinjiyemo muri 1987 nubwo ninjiye muri FPR ariko mbere nari muri asosiyasiyo z'abanyeshuri mbere rwose ndi muri za 19 narageza n'imyaka 20 hari n'izindi za asosiyasiyo ONG nini y'abanyarwanda yitwaga Rwanda's Refugees Welfare Foundation umuryango wahuzaga ibikorwa by'ubutabazi by'impunzi nabereye n'umuyobozi hanyuma rero byari uburyo bwo kudutegura muri iyo miryango yose tuza kwinjira muri RPF FPR nk'abakangurambaga murakoze niki kintu cyatumye ntabwo baje kugushaka cyangwa se ngo bagutumeho hari imbarutso yabayihe imbarutso cyane mu byukuri yabaye ku bwanjye yabaye hari igihe twigaga mu mashuri hanyuma ababyeyi bacu bari baravuye no mu makambi barashaka ahandi baba ariko haza kugira igihe ubuyobozi bwaho twahungiye icyo gihe birukana abanyarwanda bose baravuga babasubiza mu makambi abandi baza n'i Rwanda icyo gihe barapfa icyo gihe rero ariko na mbere yaho njya kujya muri secondaire yisumbuye bambajije igipapuro cy'ubwenegihugu ndakibura haba abantu bagomba kwiyitirira ababyeyi banjye kugira ngo mbone ibyo bipapuro ariko igihe birukana ababyeyi bakabasubiza mu makambi n'abazi umwaka wose ntazi aho bari bampaye icumbi ku ishuri nza kuza kuzabashakashaka icyo gihe numvise ibibazo byinshi nibaza mvuga ni kuki duhura muri uru buki nta gihugu ariko nyine ukabibaza ababyeyi ukumva ntabwo bagushubije neza ariko twajyaga tujya mu kuruhukira muri za Kenya tukabona aba marume n'abandi bose bajya mu manama tukabaririza urebye rero ni muri ibyo bihe twari tumaze gukangurirwa n'ibyo bibazo hanyuma baza rero badukangurira kujya mu muryango kujya mu ma ecole politique turagenda nyine urubyiruko rwose abantu bose bari barabyinjiyemo barabidukanguriye niba byumvise neza imbarutso yabaye akababaro kukwangirwa kujya kwiga ukamara umwaka wose utiga icyo gihe mwari mu gihugu kihe iwacu bahungiye muri Uganda ni naho ibyo bibazo byose politiki byabereye urumva aho twari turi nyine wahoraga bakwita akanyarwanda ukumva ni nk'igitutsi bakubwira ngo kimudasubira iwanyu mbese utibona aho uri wibaza ibibazo byinshi ni muri urwo rwego rero igihe bavuze bati reka dushake abantu urubyiruko rwinjira muri ibi bintu basanze turi tayari urumva iyo ufite impamvu
igaragara ukagira ubuyobozi nyine bukuyobora mu bintu nicyo gituma buriya ubuyobozi ari ngombwa imbaraga z'urubyiruko buriya ni imbaraga nyinshi iyo ziyobowe neza rero ku kintu kiganisha gutanga ibisubizo by'ibibazo mwibazaga numva ari aho byahereye tukarinda dukomeza kugeza igihe nyine igihugu kibohorewe ntabwo wigeze wumva winubira kuba ubuto bwawe utarabukoresheje nk'uko abandi batagiye mu rugamba babukoresheje mu by'ukuri bisa twagize amahirwe ateye ubwoba ahubwo kuba twarakuriye muri ubwo buryo bw'umurava bwo gukunda igihugu ni ukuvuga umuryango uburyo wakoraga sinzi uko nabisobanura ariko wabaye umuryango wakira buri muntu wese ubu muryango utwigisha kwitanga umuryango utwigisha kugira umuhate kugira umurava nta kintu na kimwe bashoboraga kugutuma unanirwe kukigeraho cyangwa unanirwe kugikora kubera nyine ya mpamvu ariko n'abayobozi twari dufite mu by'ukuri umuntu yaguhaga amabwiriza abayobozi bakaguha amabwiriza agaragara bakagukurikirana aho uri kandi bakaba hafi yawe urebye rero twari dufite ngira ngo ni nacyo gituma n'ubu ngubu u Rwanda rutera imbere imbaraga z'urubyiruko kuba ukunze igihugu ukaba ufite intego uzaho ugana ukaba ufite niba nabyita ubutwari cyangwa se kutiganda mu cyongereza hari ikintu bita resilience sacrifice patriotism ibyo bintu byose ni imbaraga zari ziturimo kandi mu by'ukuri intego twari dufite yo kubohoza igihugu yo kugikura mu kangaratete twari dufite umurongo wa politiki tugenderaho dufite political program dufite za structure dufite code of conduct imyitwarire ibyo byose rero byaduhaye nta gihe na kimwe nigeze numva niganda cyangwa numva mfite ubunebwe cyangwa ubute cyangwa iki oya imbaraga zari nyinshi kandi nyine twari tuyobowe neza dufite inzira dufite umurego nta kuvuga ngo urumva urushye urumva ushonje urumva ufite ubwoba urumva wapfa urumva wasoza urumva oya intego niyo wari ugamije imbere hanyuma ibindi ukabona birikora se nzi ko byikoraga ariko ni uko nyine byari bimeze akoze murakoze ambasaderi Mutoni Christine reka noneho turagaruka mu kanya tugane kuri Bwana Tom Ndahiro Tom Ndahiro mu minsi yashize tutegura kino kiganiro hari ijambo watubwiye numva rifite imbaraga rifite umurindi wa ujyanye n'injyana yaryo waragize uti ubuto ntabwo bwari imyaka ubuto bwari imbaraga nagira ngo rero hejuru y'iyi nteruro utubwire ukuntu winjiye mu muryango mugari wa RPF Inkotanyi aho ngaho nyuma yaho turakomeza tuganire ku bindi birebana n'icyo kibazo umwanya ni uwanyu Tom Ndahiro murakoze cyane njyewe nabyirukiye nanakurira mu gihugu cya Tanzania ni igihugu twagiyemo kikiri Tanganyika kubera ubuhunzi cyaje guhindura izina cyitwa Tanzania
naragezeyo ndetse nanabyumva ndo umwana umaze kumva ko izina ryahinduye igihugu uko twabayeho byatumye icyambere twabayeho twiyumva ko turi abanyarwanda tubaho tuzi ko turi impunzi yewe ni ibintu bisa no kubona n'abantu basa no kubona abantu bitoma inyenzi hari abo nabonye hari nawe nzi ikintu cyo gukurira mu gihugu cy'abandi ambasaderi Christine yavuze ko hari amashyirahamwe yari ahari areba inyungu z'impunzi nk'iyo Rwandese Refugees Welfare Foundation muri Tanzania ndumva nta kintu twari dufite nk'icyo ngicyo ariko ikintu cy'igihugu cyacu n'ibyakiberagamo byatugeragaho kuko nta hantu umuntu atari afite umuvandimwe niba hari ikibazo cyabaga muri Congo ku banyarwanda twarakimenyaga kandi kikadukora ku mutima cyaba i Burundi wakumva ngo habaye iki ngiki ukabyumva hari umwaka nibuka data yamubwiye amagambo yari yandikiwe na Musenyeri Bigira Umwami amubwira ko ati muzagerageza abana bige ati kuko inaha ngaha abana b'abatutsi ntabwo biga icyo kintu kikakujya mu gutwi ukacyumva ariko noneho wamara gukora uko bivuga ariko ibi bintu ni ibiki burya rwose n'igihugu twavuyemo ni igihugu gifite ibibazo bimeze bityo nihuse muri mirongo bigeze muri 84 hari abantu twahuye bambwira ibijyanye n'abantu batangiye gutekereza kubohora u Rwanda ngira ngo barabamurirana bari abantu twabanye bazana n'abandi ntabwo nta mpamvu yo kuvuga ngo ni kanaka wakubwira iki n'iki akakubwira ibibazo bihari ukaza kwibuka uti ariko koko ibibazo amaherezo agomba kuza ibibazo dufite n'ibibazo u Rwanda rufite bigomba kugira iherezo kandi iryo herezo ntabwo ari iherezo umuntu azifuza gusa ngo ibyo bibazo biri mu Rwanda bizarangira ahubwo tugomba kubigiramo uruhare ari naho rero navuze icyo nakubwiye nti kuba muto ntabwo byari imyaka kuko kuba muto burya bifasha umuntu ubundi kumva ko ibintu byinshi bishoboka icyo kintu ngira ngo wenda bari cyo nanasobanura gato iyo uri muto ukamara kumva ko hari ikintu ugomba gukora kandi ukumva ko wakigiramo uruhare ku giti cyawe ufatanyije n'abandi uragikora twahuye twagiye duhura n'abandi bantu noneho muri mu hagati ya 86 bigeze aho ngaho nari maze kugera ku rwego rw'aho mbona inyandiko z'ubukangurambaga zivuga amahame ya 85 86 icyo gihe twari tumaze ibyo nari maze kubyumva ndetse nabona n'akanya nkabiganira n'abandi twegeranye bake kuko ni ikintu cyakorwaga mibanga urumva uyu munsi umuntu avuze ubukangurambaga aba yumva ko akunda abantu basohoka bafite bambaye imyenda ya RPF nta kintu bikanga icyo gihe ntabwo cyari uruganda rukomeye rwarimo gukorera mu bihugu by'abandi wanabaje uti wagiye ute muri RPF navuga ko ndi mu bayitangiye kuko twari abagiye muri bano imbere yahindutse umuryango wa RPF n'indahiro yayo tuzamo icyo gihe
twatangiranye nayo mu buzima bwacu turayifite nayo irabifite ikintu gikomeye cyabayeho cy'ubuto abantu bakwiye kubona uyu munsi turibuka ko twijije umwaka wa 2027 abatangiye icyo gihe muri 2027 abantu bari bafite imyaka 2027 bari bake cyane sibyo Christine bari bake cyane kuvuga ngo 2027 umuntu ufite imyaka 2027 icyo gihe bari abantu bake ariko abo bantu bake bari munsi ya 2027 umunsi barakuze ariko nibo bantu batumye ibintu bishoboka iyo abantu nibuka bahari ari ambasaderi ari n'abandi bazaga ari abakada ari abo nibuka b'i Burundi bazaga bari abantu bato ariko ugasanga ibitekerezo bafite bikuze cyane uzi kubona umuntu muto ufite ibitekerezo ariko bikuze niyo bantu abo bato nibo baba bashaka kubwira n'abakuru ko hari ikintu kigomba gukorwa RPF icyo yahinduye nuko byari ijambo rya rya bindi twajyaga tuvuga tubwirana abantu umwe ugenda ubwira uzi mu kwezi kwa 12/87 umuryango umaze kujyaho ubutumwa bwari bwo kubwira ngo iyo nkuru nziza ni mugende muyivuge icyo gihe RPF yavuye mu rwego rwo gutanga agakuru mu kuvuga ibigomba gukorwa mu buryo ufifite oya buryo buhinnye no kubwira abantu bake bimaze kugera mu rwego rwo kugerageza kubwira abantu benshi abo bantu benshi bababwira ute mu mbogamizi zo mu gihugu cy'udafitemo ubwisanzure aho rero ntiwahashaga ubuto bufite ubushake bufite kumva udashobora kugamburizwa kwiyubakamo intekerezo y'umuryango ugashaka inyurabwenge ibwira abantu kugira ngo bumve ndetse ariko ukumva ko unayibwira ko ari ibintu bishoboka twahuraga n'abantu bavuye mu Rwanda bakakubwira ubuzima bwaho mukazicarana ukazamwinjiza mu muryango akakubwira akahava atyaye akubwira ati nanjye ngomba kuzagenda kubwira abandi nubwo nkorera mu kanwa k'ingwe ibyo bintu byarashobotse kuko twumvaga ko bishoboka nta ubushake bwo kumva ko icyo kintu gishoboka wenda umuntu wanabajije uti n'imbaraga zavagara zavaga mu ijwi ry'u Rwanda ryari ryaduhamagaye ngira ngo twese twumvaga nk'aho u Rwanda rwaduhamagaye ngo ni muze hari indirimbo twajyaga turirimba ngo u Rwanda ruratugaya ngo u Rwanda ruratugaya ngo mwabaye mute ko mutaza munsanga icyo kintu cyo kuvuga ngo u Rwanda ruratugaya kuko tutarutabara kandi ko kumvaga ari byo turi ahantu dushobora kugira igitekerezo dutanga uru Rwanda kuko ruratugaya reka dukore ikintu u Rwanda rucye kutugaye imbaraga zikunda kubwiraga z'ubwo butego ni aho ngaho nubwo zarakomokaga umuntu ufite icyo ashoboye akagikora birazamuka kandi imbaraga kuko ukabona ko ibintu bishoboka ariko mbere y'uko habaho izo mbaraga nkawe Ndahiro wari ufite nta nubwo ari umwana wari ufite imyaka 24-25 igihe cyo umuryango utangira nari nyirengeje ni iki kintu rero imyaka 30
mukanya nabajije ambassadeur umutoni nyina w'umwami nti intandaro yabayi wowe yego watubwiye ko wumvaga makuru gakurikira ko wari ujijutse wumva ibikorwa hirya no hino maze kumenya lanu noneho kugira ngo uvuge uti ahantu ngomba kujyayo byatewe n'iki deka wenda nongere usubire nsobanure icyo nari maze kuvuga urabona iyo wumva ikibazo kikureba ari uko kivuwe no ku bandi wumvaga ko ibibazo biri ibibazo by'u Rwanda icya mbere ntabwo bavuga birareba kanaka kuko n'izindirimbo z'inkuru twari twarakuze tuzumva indirimbo z'abanyamatwi narazumvaga nari zimwe nari nazifashe batubwira ngo na rurimbi zava he rero icyo kintu cyo kuvuga ngo na rurimbi zava he cyari n'ikintu cyakubwiraga ngo ni mwebwe muzagira icyo mukora n'umutagira icyo mukora ntacyo muzageraho icyo kumva ko nitwe nta ntuzabwira umutanzaniya ngo mfasha gukemura ibibazo by'u Rwanda ntuzafite umugani ngo gufashe gukemura ibibazo by'u Rwanda ntiyaremye umuntu ntarunari ntaki ni ukuvuga ngo twari twumvaga ikibazo u Rwanda rufite natwe dufite nta kundi byagenda hari umugani w'ikinyarwanda ngo inyana batsindira yonka idatsimba nta gihe twigeze twiyumva ko twakire ako kantu k'inkura gahoraho kukwibutsa ko uri umunyamahanga nubwo wabona ubwenegihugu karagarukaga utari ku bundi ndi hano kuki ese kuki ntari aho ngomba kuba ndi nanavukiye icyo kibazo ugahora abantu babyibaza ikintu wenda nimuvuge ni ikintu cyanatumye dukora ibintu bina ikintu cyo kwirukana abantu bakagera mu Rwanda bakagera bakabirukana noneho bakaba mu gihugu cyabo ari stateless icyo cyari ikintu gikomeye cyane icya kabiri ni muri 87 mbere y'uko kongere ya mbere ya RPF ibaho nubwo Habyarimana yavuze ngo abari mu mahanga muzirwarize igihugu cyaruzuye nubwo mungira ngo niba hari umusatsi wazamutse ngo agasuzuguro kamaze gukura kageze aho umuntu avuga ibyo adakwiye kuvuga ngo nta burenganzira dufite ku gihugu ese uvuga ko tudafite uburenganzira ku gihugu agifite we afite ubuhe buzare ku Rwanda kurusha ubwo turufiteho ndetse n'ibindi ariko wenda nanavuge ni uko aho RPF itandukanye n'indi miryango wenda ya politiki ntabwo yaje ari ukuvuga ngo ikibazo ni gukemura ikibazo cy'ubuhunzi gusa gukemura ikibazo cy'ubuhunzi cyari bimwe mu bibazo kuko ntabwo wakemura ikibazo cy'ubuhunzi udakemura ikibazo gitera ubuhunzi udakemuye ikibazo cy'akarengane udakemuye ikibazo cy'ubukene udakemuye ikibazo cy'ubutegetsi bwazaga gusaba ibihugu nka Tanzania ngo bazabaturize bazakira abanyarwanda ngo baze gutura mu Rwanda muri icyo gihugu ukumva ko igihugu cyari igihugu gifite abantu bafite igwingira ridasanzwe mu myumvire icyo kintu rero twaracyumvaga uri umusore n'abantu b'inkumi n'abaturuta twabigamba tukumvaya aka gasuzugura amaherezo kagomba kuzagira iherezo njye numva ko motivasiyo ya mbere yaduteraga miliyoni z'iminsi ngo muhate n'intekerezo yo kuvuga ngo ibintu birashoboka yaterwaga hanini no kumva ngo nta kundi byagenda nitutagira uruhare mu gukemura ikibazo kitureba nta wundi bizaba bireba natwe tuzagera aho ngaho tuzibagirane kandi twumvaga
twebwe nka twari urungano ngira ngo ijambo nka generation navuga ngo urungano rwacu rwari ikiraro kinyubuka bo turimo duhu n'abato cyane kuri twe twabashaga byadufashaga kuba twaganira n'abakuru ariko tukabasha no kuganira n'abato kandi bakatwumva ukumva umuntu wavukiye mu mahanga akumva ko ari umunyarwanda kuko hari ikiraro cy'urungano rwacu twarabikoze dushimye ku mahame ya RPF kuko niyo yari nka navuga ko kwari nk'urumuri rutumurikira ni nacyo kintu cyayoboye neza u Rwanda yibona navuga ngo kugeza ubu ayo mahame uko yizwe agashyirwa muri za ngingo umunani zikemerwa tukazicengera natwe zikaducengera tukazicengeza kuko twazemeraga reka noneho tuhite tugendera aho ngaho ugeze mbabaze mwembi Ndahiro na ambasaderi Mutoni kadaship ivuze iki yavugaga iki urugendo mwakoze nuruhe mwarukoze mute tumaze kumva uko mwinjiye mu muryango wa RPF ku ikubitiro noneho rero twinjire mu gice cy'ibikorwa washaka afata ijambo reka wenda duhere kuri ambasaderi Mutoni Christina hanyuma tugaruke kuri Ndahiro mu by'ukuri nubwo turi aha muri studio ariko umuntu uwo ari we wese w'icyo gihe waha mikoro ibyo tuvuga ubu niyo nicyo yakubwira twa mbese ubwo bukangurambaga bubaye FPR yaguye amarembo abantu bose bavuze bati buri muntu wese arisanga muri uyu muryango nakubwira yuko yabaye strategy nziza inclusion guhuza buri wese ikindi kintu nyine twagikomojeho guhuza imbaraga z'urubyiruko urebye rero abantu bitabiriye umuryango bose benshi hari ababyeyi nibuka mu byaro batugaburiraga hari abasengaga hari abahingaga bakeza amafaranga bagatanga ku nyine mu muryango hari abahandikaga ibinyamakuru wagira gutyo ukabona umubyeyi abwiye abasore n'inkumi abana be ati abandi bagiye mu muryango namwe nimuhaguruke ndibuka n'intambara itangira nk'umubyeyi waba ufite umwana umwe rukumbi yabyaye akamushyira mu bandi ati genda ajya gutabara n'uwaba afite bangahe nawe bose bakagenda ndibuka abagore abagabo babo bagiye ku rugamba akavuga ati genda nsigaye inyuma nzarebera rugo ndeberera abandi bari bato bari niyo bari bakinashyingirwa nta n'iminota bakimarana ariko buri muntu wese akumva arahamagawe ni umuhamagaro ntashobora kumva ari we rero ubukangurambaga cyangwa kadaship nta n'ubwo wavuga ngo bihera he bigarukira he buri munyarwanda icyo gihe wese yabaye umukangurambaga yakoze ibyo ashoboye hari abashyizeho amashyirahamwe yo kubyina bakigisha umuco kandi bagashaka n'amafaranga hari abakoze fundraising mu buryo butandukanye ndibuka na mbere hose nigeze kujya muri Kenya mbona grupu yitwa Nyampinga babyinnye ngo icyo gihe ngira ngo na ambasade yaje kubabuza kubyina ariko wajye i Burundi kumva imanzi wajya ahandi ukumva amariza wajya
ahandi kumva imitari isamaza mbese ama groupe menshi urumva buri muntu yara kandi akazi kose buri muntu yakoraga kara akagaciro uwafashe intwaro akarwana uwatanze amafaranga uwakoze welfare akurikirana umuryango uwakoze production akazana ibintu bifasha umuryango bya logistics uwavuraga ndibuka abanasi bose n'abaganga bose bahise bava mu byo bakoraga baraza bitabura umuryango w'itangazamakuru urebye rero izo nizo mbaraga zubatse umuryango mu bikorwa byose nakubwiye ko hari inzego kandi izo nzego hari ubuyobozi ku nzego zose yo centrale na ita ama commissioners baragakoze ubuyobozi hari inzego ku ntara zitandukanye Tanzania hari umuryango Burundi hari umuryango Burayi hari umuryango ibihugu byose ivugande no mu Rwanda ye hari abantu bakoraga umurimo wo kwamamaza cyangwa kuba abanyamuryango ba FPR bahari urebye rero iyo cadre cyangwa iyo structure ubwo buryo twari twiremye nizo mbaraga zose byatumye ndetse n'amahame twahoze tuvuga nyine amahame tugenderaho wumva ufite intego kandi n'ubuyobozi bwiza byatumye navuga yuko ubwo bukangurambaga rwose byagenze neza ndetse aho intambara itangiriye kuvuga ngo abasirikare n'abasigiri twese twahuzaga umugambi buri bamwe bafite inshingano zabyo ariko ugasanga twuzuzanya kandi intego ari imwe ndumva rero aricyo navuga ariko nk'uko twakomeje tubikomozaho icyo kintu cyo gukunda igihugu cyo kugira umurava kugira nta nubwo ari umuhate wumvaga ari ibintu byizana buri muntu wese yarumvise umuntu wese aho yari ari yarahamagawe arumva ndibuka ko hari igihe wasangaga abasirikare bakomerekeye ku rugamba akakubwira ati navuyemo amaso gusa ariko amaguru aracyakora n'amaboko aracyakora dukomeze umurego cyangwa se ugasanga uwacitse ukuguru kumwe ati ndacyafite amaboko nagira icyo nkora urumva ubukangurambaga rwose amahame yari yaratwinjiyemo akazi gakorwa buri muntu wese yarabyumvise buri muntu akora icyo ashoboye kugira ngo tugere ku ntego ubu rero kwibuka ku inshuro ya 27 iteka iki gihe cya twibuka igihugu cyabuhoriwe ni umunsi ukomeye utwibutsa byinshi nzira twanyuzemo kandi byinshi n'ubundi byigaragaza mu buryo bwo kubaka igihugu n'ubundi n'ubu ngubu imbaraga z'urubyiruko kuba ziri mobilize hari abantu avuga ati njya mpura n'abantu mu manama aho imiryango mpuzamahanga bakavuga ngo ariko ngo minisitiri w'u Rwanda uyoboye ikintu kingo n'umwana ngo afite imyaka 20 n'ingahe avuga ariko ibyo ngibyo nkumva kuko iyo wiyibuka icyo gihe ukabona n'imbaraga zubatse igihugu ukabona abantu bayoboye igihugu wumva yuko koko gushyira imbaraga mu kuyobora urubyiruko ngo rukore ibintu byiza kandi wubake igihugu ari ikintu cy'ingenzi ubwo rero numva ariyo ryari ishingiro ry'ubukangurambaga urebye reka twumve na Tom Ndahiro ku bijyanye n'iyo leadership ubukangurambaga muri aho bwari buhagaze n'inzira nawe na experience yagize umwanya n'uwanyu Ndahiro murakoze ari kimwe wenda umuntu avuga ko aho umuryango utangiriye inkuru zikavuga
abanyarwanda aho bari hose bakitabira urugamba nkuko ambasaderi nyina w'umwami abimaze abivuze ikintu cya mbere cyateraga imbaraga benshi ni ubwitabire bw'abantu bukumva ikibazo ukumva buri muntu mu mwanya afite ari umuhinzi ari umworozi ari umucuruzi ari umunyeshuri ari umukozi wa leta aha naha buri muntu wese abenshi wenda navuga nk'abantu nka 90% n'abangaye ku ijana bumvaga ko bibareba kandi bagakora ibishoboka ushobora kumuruta abantu bose ntabwo bagize umurava umwe ariko buri muntu kugira ngo wenda n'urugamba rushoboke tubashe gutsinda leta yari iriho imaze gukora n'amahano ni ikintu cyaturutse ahanini ku bushake bw'abantu hari abantu bafashe risiki hano mu rwanda bakakora mobilization bakora muri risiki zikomeye cyane umuntu navugana wakoze mobilization ikomeye akamobilizinga akagira ubukangurambaga budasanzwe mu butegetsi bwa Habyarimana mu bantu bakoze ubukangurambaga bagakangura abantu hari ibintu bagiye bakora bikaba ari byo bituma ukuri kw'inkotanyi kumvikana ntushobora abantu ntabwo bashobora kubwira bati hari ibi n'ibi bigomba guhinduka muri iki gihugu nibyo duharanira ukababwira ngo ibi ni nyangarwanda aba ni inyenzi ni ibiheri ni iki bakumva ko we gutukana kudutuka hari ikintu bizahindura ibyo bintu byateraga abantu benshi kugira ishyaka ryo kwikiza agasuzuguro ikintu cy'abantu kwigira umuntu we ashaka kukwambura dignity cyangwa kukwambura agaciro kawe abantu benshi barabyumvaga ibyo rero byatumaga n'umuntu usanzwe yumva ati ese amaherezo azaba yashye mu gihe tuzaba dufite ubutegetsi butumva ko hari abanyarwanda bafite agaciro butita no ku majyambere yabo abantu twabashaka kuganira n'abanyapolitike bari mu gihugu hano aho twajyaga duhurira nko mu mishyikirano ukicara ukaganira n'umuntu akagera akavuga ati ibi bintu koko hari ikigomba guhinduka ibyo bintu byageraga mu baturage wenda ntabwo nk'urugero nka mobilizasiyo yabaye mu kintu cyitwa zone tambo abantu bakoze abakada bagiye gukora mobilizasiyo ahantu inkotanyi zafashe hanyuma bakazisaba kuhava ariko hagasigara icyo bita reka nyiti cyanya iyo zone tambo nyiti cyanya abantu inkotanyi zakoze mobilizasiyo zihabona abakada babo benshi b'abaturage bari barabwiye ko inkotanyi zifite ibitwi bitembera bifite imirizo ari inyenzi ari udushya mu mwuzi tugunzura ibigori mu mirima no kurya amahundo y'amasaka bakaza kubona bagasanga inkotanyi ni abantu ahubwo beza banumva n'ibibazo byabo icyo kintu ni cyo mu bintu byatumye imbaraga zikomera ndetse n'u rwanda rukaba rujya mbere uyu munsi nuko hari amahame yashingiweho kandi agakomeza kugira agaciro ako gaciro kakajya mu mategeko kakajya mu mutegetsi kakagenga intekerezo y'ubuyobozi bw'igihugu iyo rero icyo kintu nicyo cyageze n'aho ngaho kikajya gishungura bamwe batayemera ayo mahame bagasigara bakajya mu bindi bagatangira bagatana ariko abenshi kugira ngo u rwanda rugere aho rugeze uyu munsi ni uko
hari amahame yubatse ubuyobozi tugira ubuyobozi bugira icyerekezo buganishaho heza ariko urukundo rw'u Rwanda navuga ko ari patriotism hari ahantu wavuze uti ngarutse kuri iyo patriotism uvuze hari ahantu mu kiganiro dutegura tuganira gutya bisanzwe warambwiye uti u Rwanda twari kumwe na ambasaderi Umutoni nyina w'umwami uravuga uti u Rwanda umuntu arugendamo hari u Rwanda umuntu agendamo n'u Rwanda rugenda mu muntu nduvara muri aya magambo mwabivuzemo niba ntibeshye nibyo kuko urumva iki ari umunyarwanda wavuye hano muri 59 hari n'abari baravuye mu Rwanda mbere yaho muri imyaka 30 na 40 bagiye mahanga atandukanye bagiye gupagasa Bugande bagiye muri Tanzania Tanganyika abari muri Congo intekerezo yo kuvuga ngo u Rwanda rugarukiraho ijuru riterwa inkingi n'inkenge ni igitekerezo cyagiye kigira uburemere ukumva ari naho nabwiraga nti hari u Rwanda tugendamo n'amaguru utwaramo imodoka ariko hari n'u Rwanda rugenda mu bantu rutava mu bantu u Rwanda rukaba ari ikintu wumva uri umunyarwanda muzima ukumva utahemukira u Rwanda hari indirimbo najyaga numva kera ndi umwana yabumvaga n'abakuru b'urubyiruko rw'icyo gihe bavuga ngo ntabwo duteze guhemukira u Rwanda icyo kintu kivuga ngo ntabwo duteze guhemukira u Rwanda nicyo cyanatumaga urwo Rwanda natwe tugakura bitujyamo kandi rukatugumamo iyo u Rwanda rukurimo urwifunze neza kandi kwifunza igihugu neza ni ukwifunza abarwo ab'icyo gihugu ineza ni nacyo kigenga ni nacyo ngira ngo umuntu yavuga ko kigenga umunyarwanda ukunda igihugu cye kigenga umukada mwiza kigenga n'uzaba we ejo n'ejo bundi uhera ku gitekerezo cyo kuvuga ngo umenya umuntu imbere y'ibindi ibintu bigirwa n'abantu ntabwo ari abantu bagira ibintu abantu bagira ibintu kugira ngo babe abantu bamerewe neza ni icyo navugaga kandi ko ishingiro ry'iryo reme ry'iryo hame ni uko igihango kigirana n'igihugu igihugu kikakubanira ari nacyo n'abanyarwanda mu mico yabo gakondo iyo bakoraga ku kimenyetso baba ngo ku ruhango rw'indahangarwa mutuza mu gituza ukantuza mu Rwanda u Rwanda rwari u Rwanda ni reka ndike ngo rwari u Rwanda niho ruzingiye mu banyarwanda ba kera abantu benshi icyo kintu batajya bakibuka ko hari n'uwo wajyaga kuraguza ku mpinga mbere y'uko batera inzuzi umuntu mu ndaguye akabanza kuragurira u Rwanda icyo kintu rero ngira ngo abantu bagiye bashyira imbere u Rwanda bakumva ko u Rwanda rudatana n'umunyarwanda twagera kuri byinshi ntabwo wahemukira u Rwanda kandi u Rwanda rutagomba kukuvamo urakoze Ndahiro ku bisobanuro bya Kadaship ubukangurambaga inzira mwaciyemo mu kwikubitiro nagira ngo noneho tugaruke ku Rwanda igihugu mu kindi hari aho mwageze ku rugamba inkotanyi zifata akarere aba
bahitwa Rwanda Murundi nagira ngo tubigarukeho kuko aho ngaho ibikorwa by'abakangurambaga byakorwaga muri urwo Rwanda Murundi ndetse no mu bandi banyarwanda batigeze bamenya RPF mugahura mwajyaga ku rugamba mukajya mu baturage mugahura n'imiryango mpuzamahanga nibuka hari ibyo twaganiriye mumbwira muti ama ONG imiryango mpuzamahanga yageze naho yemera gukorera aho RPF yari yafashe kandi byari bigoranye kuko batemeraga ko inkotanyi zishobora gukorana nabo reka ne kubivuga kuko ntabwo mbizi nkamwe mu bidusobanurira uburyo mwakoranaga n'abaturage n'ingabo ku rugamba n'iyo miryango mpuzamahanga n'ibibazo mwahuraga nabyo ibyo bintu byose n'ibintu abantu bashaka kumenya kuko impamvu y'iki kiganiro y'ibiganiro nk'ibi ngibi hari abantu bumva ibyo inkotanyi zakoze ku rugamba rwo kubohora igihugu bakabyumva bimeze nka sinema uyu munsi iyi generasiyo yacu ari imbere ho gato mu myaka yacu cyangwa se abangana natwe nibo bagomba gusiga bavuza aya mateka kugira ngo hatazagira uwumva ko ari sinema ari ibintu byari ibintu bitabayeho cyangwa se byakorwaga mu bundi buryo noneho aba realite tuyibwirwe namwe ambasaderi Umutoni ni naho mwami nagira ngo mutubwire uko izo gahunda zo mu gihugu mu kindi zakorwaga mufatanye mwembi mu dusobanurire umwanya n'uwanyu murakoze mu by'ukuri ngira ngo ikintu kiranga RPF cya mbere gituma ngira ngo n'ibintu bigenda neza kugeza na n'uyu munsi mu buryo bwa organisation sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda birenze imiyoborere ariko n'uburyo ibintu biba bipanze urumva rero twahereye mu mateka tuvuga igihe igitekerezo cyavukiye igihe kwagura byabereye igihe intambara yatangiriye igihe cyarageze ibintu bisa nk'aho bisobanutse inzego zigaragara ibyo uvuga ngo igihugu mu kindi hari ibikorwa byose twari dufite radiyo Muhabura itangazamakuru dufite uburyo bw'ubuvuzi dufite igisirikare dufite abakora imirimo itandukanye y'ubukangurambaga ibyo twavugaga muri zone tampa imishyikirano ya za Kinihira na hehe ubwo rero diplomasi twagendaga mu bihugu byose ubwo mu by'ukuri hari n'igihe na kanadisitiniti yarangiye rwose wagenda mu bihugu by'amahanga ukagenda uvugira igihugu cyacu aho twari turi impamvu turwana ariko kujya mu bihugu bitandukanye za Mozambiki bahura na Frelimo cyangwa se muri Afurika y'Epfo i Burayi hehe hakorwa za diplomasi ubwo ni ukugerageza nkubwire ko organisation yari ihari inzego mubona z'abategarugori zari zihari inzego z'urubyiruko ndibuka kongere ya mbere y'abategarugori yabereye ku Murindi mu by'ukuri abayobozi bacu bakuru b'ikirenga nibo bari bahari igihe cyose strukture z'urubyiruko ubwo rero hageze igihe cyane cyane urugamba rumaze gukara yewe na n'ubwicanyi muri koteo kwa Byarimana bimaze gukara haraje impunzi ziza ziduhungiraho
twaratangiye ibikorwa by'ubutabazi uretse ibikorwa byo gushyigikira urugamba no kurwana nyine kubohora igihugu hageze igihe aho haza n'ibikorwa by'ubutabazi hari aba bavanywe mu byabo hari impfubyi hari ibyindi biba icyo gihe rero niho uvuga uti haje imiryango mpuzamahanga ubundi ibyo twakoraga twikorera muri twe kureberera abamugariye ku rugamba muri twe barwaye se aba gukora ibyo twari twishoboye mbere ariko aho bimaze kuba byinshi haza impunzi nyinshi biba byinshi biba ngombwa rero yuko dufungura tugatangira nyine kwakira imiryango mpuzamahanga tuyandika tureba ushobora kuza ushobora gukora ibikorwa byo kurebera impfubyi cyangwa se ibyo kugaburira abavanywe mu byabo n'intambara gufasha ibyo n'ibyo icyo rero nacyo cyabaye igihe ariko ndakubwira ko activite zari nyinshi twa n'imishyikirano yari ihari uretse iriya yabereye Arusha ariko n'iyabereye za Kinihira n'iki byose abantu bakaba babirimo hakorwaga fundraising muri iyo kote abantu bakaza bakakorerwa fundraising habaga production hari twari dufite ishuri rwose Muvumba project aho n'abamugariye ku rugamba bongera bagasubirwa mu yindi mirimo kandi n'ibyo bakoze bikaba byagurishwa bigafasha urugamba hari icyo gihe muri iryo shuri ryabayeho ku rugamba iryo shuri ryabayeho ku rugamba mu by'ukuri ryasaga nko kureba kure uretse kuvuga uti abasirikare bamugariye ku rugamba barakora iki ubu cyatuma bakomeza n'ubundi mu nzira yo gufasha ariko no gutekereza kera nyuma mu Rwanda bazakora iki bakigishwa imyuga rero ibyo byose byari byihari nk'uko navugaga hari nyine ubuyobozi bw'ikirenga bwa gisirikare bwa gisivili twakoreraga hamwe twari dufite ingabo tukagira efuperi nyine nk'umuryango aktivite zose zari hamwe ubwo rero n'iyo miryango mpuzamahanga yakoreraga kuri gahunda twayihaye hari department cyangwa komisiyo ishinzwe ibyo ku ubutabazi iyo miryango kugira ngo yemere gukorana namwe byabaye byoroshye nguki iyo miryango nabo baturanye kugira ngo mubagereho byabaga byoroshye yewe kuko n'ubundi byari mu gihe cy'intambara kandi udashobora kwizera buri muntu wese nicyo gituma hari strukture cyangwa hari uburyo abemerwa abashobora gukora ibi hakaba n'abakurikirana kureba uko bigenda ariko habaga uburyo bwo kwandika hakaba n'abo tuvuze tubwiyebwe ntabwo gahunda zanyu tuzumva neza ariko mu by'ukuri byari biri organized neza rwose biri organized ariko ubwo ndahira nawe yanyunga urabona Karima wenda abantu ikintu cyo badashobora kumva n'urwego rw'imitunganyirize y'ubuyobozi cyangwa organization inkotanyi zagiraga mu bihe bikomeye mu bihe by'abantu batatekerezaga ko inyeshyamba cyangwa gorilla movement ishobora kuba yagira ubuyobozi mu gice cyayo n'u Rwanda uko rungana guhera muri mu kwezi kwa gatandatu kwa 1992 inkotanyi zimaze gufata igice kinini kuva hafi ku mupaka wa Kagitumba kugeza hafi Mutara na Cyanika bise uretse igice cy'Ibirunga ikindi gice aho cyahuraga n'Ubugande ubwo inkotanyi zari zihafite ahantu hatari hato kuko hari ibihugu
hari ibihugu bitoya kurushaho inkotanyi zari zifite kugira ngo nayo Maurice wavuga ko ari ari ahantu atoya ariko inkotanyi zika icya mbere hari ahantu twari dufite abantu aba deplace abantu bava mu byabo intambara ahantu rubaya na gishamba shayo hari abantu batari bake imiryango mpuzamahanga ikita ku mpunzi zari zahanyacyonga ariko ntizibura bari na gishamba shayo inkotanyi zikagira ibyo zigomba gutungisha abasirikare ariko zikagomba kwita no ku bantu bari basigaye inyuma mirongo irindwi na gatatu nyuma y'uko kwa kabiri ku gitero cyo ku itariki ya munani hari igice cyongeye kwiyongeraho cyo noneho administration y'inkotanyi yari hafite ikirenge nubwo kwa Byarimana batashakaga ko tuhaba mu buryo buhamye ariko nk'uko nakunda kubwira icyo kintu iyo zone tampa cyangwa nise icyanya icyo cyanya kitari imirwano ariko cyarimo abaturage yego abandi bari barabahahamuye barabahungisha ariko hari igice cyo muri icyo cyanya cyarimo abaturage inkotanyi zikagiramo zigakoramo mobilization zikagiramo abantu bazi ibikorwa byazo mu mpera za mirongo icyenda na gatatu hagati ya mirongo icyenda na gatatu hari abaturage baje gutura aho inkotanyi zari zarafashe iyo urebye kiriya gice cyo muri komine cyahoze ari komine Kiyombe na komine Muvumba kugera hafi ya Ngarama abantu bari baratangiye bavaga mu mahanga bavuye Uganda bavuye muri Congo bakaza bakaba bagatura cyane cyane babaga bafite amatungo ndetse n'abandi bakaza bakikorera ibikorwa byabo abo rero iyo umaze kugira abaturage ni ukuvuga ngo bazakenera umutekano bazakenera ubuyobozi bwabo bazakenera ubuvuzi bazakenera ikindi ikitari gihari ni uko benshi bazaga nta bana benshi bari bahari ku buryo ngo wenda washinga amashuri ariko icyo kintu cyo kureba ko hari ubuzima nyuma y'intambara nicyo cyatumye hajyaho iryo shuri ry'abantu bari baragize ubumuga ndetse n'abandi bantu badafite ubumuga ariko bashobora kwiga imyuga ni ishuri ryari ahantu hitwa Cyondo ni mu cyahoze ari komine Kiyombe umaze kuva mu misozi ugenda ugana Umutara iryo shuri ryigishaga imyuga ryigishaga ibintu bya ordinateur computers gukora ryigishaga sekretariya ryigishaga ibintu by'imyuga by'ubukorikori nanahigishije hakaba ubumuga ugasanga abantu abagize ubumuga butandukanye barabatoza barakora imikino nk'ibi ngibi byose ubona ko nka Paralympics izi Paralympics z'abantu imikino y'abantu bafite ubumuga abacitse amaguru abacitse amaboko ufite ukuguru kumwe ugasanga barakina volley barakina football barakina ariko kuvuga ngo aba bantu bahamagariye ku rugamba nyuma y'aho ngaho hazaba iki iryo shuri ryabayeho ndetse ryaje uwo mushinga waje gukomeza ariko ngira ngo uko igihugu cyakomeje kiyubaka bibaho zawemeje zaje kuza nyuma mu kwezi kwa kane inkotanyi zarokoye abantu benshi ibihumbi mirongo zibavana muri Kigali zikabavana n'ahandi zikabajyana muri zone zikabajyana mu gice cya ruguru cy'ibyumba ariko noneho hari n'igice cyari kimaze kugira abandi banyarwanda nabo barokoye kuko tuvuge nk'ukwezi wa gatandatu bafashe igice kugira Kabgayi abantu bavanaga i Kabgayi bakabajyana ahantu hari umutekano bakabajyana mu gice cy'Ubugesera abo bantu babaga bakeneye ubutabazi ni nabwo habayeho kubwira za wemije
muvuga ko mushinzwe ubutabazi kuki abangaba mutabatabara kandi babikeneye kuki mushobora kujya gufasha abantu bari mu nkambi zo muri Tanzania n'izindi n'abahungiye i Burundi abari mu Rwanda bakeneye ubufasha n'ubufasha icyo gihe icya mbere ntabwo abenshi ntabwo babashaka kujya gukora mu gice cya leta y'abajenosideri kubera ko byari kuba ari ibintu binyuranije n'amahame yose y'abantu bari ethical icyo gihe mu buryo bugaragara ngira ngo na department kuko hari nyina w'umwami yari mu bantu bakoranaga negotiations nabo n'abandi batangira gukorana n'inkotanyi cyane ko bitanatinze cyane noneho ubutegetsi bwaje nyuma y'ukwezi ku itariki ya kane z'ukwa karindwi igihugu cyari kiri mu maboko y'inkotanyi birakomeza ariko bigakomeza ku mahame y'inkotanyi muzaze mufashe abantu ariko mwita kuri A B C D E F G si ukuvuga ngo mwebwe muzaza gufasha abantu muri barusahurira mu nduru mufata abantu nk'aho nta gaciro bafite mugomba kubaha abantu zarengeje nyinshi zimwe kugira ngo muri 1995 byabaye ngombwa ko banazirukana hari bigeze kwirukana wemeje 38 ngira ngo umunsi umwe kubera ko zakoraga n'ibinyuranye n'ibyo zivuga ko zaje gukora ariko icyo kintu cyo kuvuga ngo zayemeje zaje gukora erega inkotanyi zari zariha agaciro zagomba kugakomeza n'abandi bakabyumva kuko niba hari igihe cyageze icyo duharanira kikavugwa ku mugaragaro kikagiye mu kikandiko mu masezerano y'amahoro ya Arusha ariwe urebye ko inkotanyi text nyinshi ziri muri aya masezerano y'amahoro ya Arusha ahanini ni amahame ari mu muryango wa RPF inkotanyi ntabwo ari ibintu byazanywe na leta byarimara kuko nta kintu bari bafite bavuga nta kintu bashaka guhindura text bakoraga akazi ahanini ko kunaniza gukora text nziza zizayigenga igihugu abari bafite ibyo bitekerezo n'inkotanyi kandi byarakozwe koko nawe nije nyinshi izaje zikemera gukora ibintu birimo amajyambere baharanira iterambere ry'igihugu izaraje zirakora ziranatinda izaje zije gusahurira mu nduru bazeretse umuryango usohoka kandi zigenda hakiri kare mu by'ukuri urebye n'ubundi ari abasirikare ba RPA cyangwa se abanyamuryango nyine muri iyo zone n'ubundi twakoraga abasirikare bararwanaga ariko bagakora n'ubutabazi ugasa nk'aho ari bo bakoze imirimo yagakozwe na Loni cyangwa se yagakozwe n'imiryango mpuzamahanga ariko babikora bafasha abantu igihe rero bibaye byinshi ari ngombwa ko iyo miryango inza nabwo byagombaga kugira niya gahunda ya FPR ivuga uti uraje gufasha ariko murafasha muri iyi nzira cyangwa muri iyi nzira niba mudafashe muri iyi nzira ni ukuvuga yuko murimo muriba cyangwa se murasahura cyangwa ibintu nk'ibyo noneho rero byari ngombwa yuko iyo miryango ikurikiza neza inzira nziza y'ubutabazi nk'uko babyivugira baba batakurikije iyo nzira mu by'ukuri njyewe n'uyu munsi ntabwo bintangaza iyo mbona abasirikare b'u Rwanda bagenda bakajya gutabara mu bindi bihugu bagakora bakaba intangarugero iyo wumvise muri South Sudan cyangwa muri Central Africa bakora byose bararwana bagabaga ingabo bagafasha abaturage ugasanga ahubwo abaturage baragenda aribo bagana
ibyo byose ni ibintu twabonaga no muri zone ya FPR kuva icyo gihe twabanaga n'abasirikare barwana batabara bafasha ni ukuvuga rero imiryango yazaga itugana nabo yagombaga gukora muri ubwo buryo ariko hari inzira rero yafataga yo kugira ngo bandikwe abemewe atemewe ibyangombwa bigomba kuza ibindi nk'ibyo kubatabara kubavana mu kaga kubafungurira kubarindira umutekano mu kwezi kwa kane hafunguye ibitaro ibitaro by'ibyumba harimo harwariyemo abasirikare harwariyemo n'abantu bacitse ku icumu bari barakomeretse abari barakomerekeye hariya ahangaha I Nyanza bari barakomeye abo bagendaga bararokoye ahantu hatandukanye bakahashyira babashyira mu bitaro ibyo bitaro byakorwagamo n'abasirikare n'abaganga b'inkotanyi haza kuba ibitaro I Gahini haza kuba ibindi bitaro I Kibungo urabona haza kuba ibindi senta mu Bugesera abo hantu hose abavuraga abakoraga ibintu by'ubutabazi bose ari akazi ka RPA na RPF ariko ugasanga wa muryango mpuzamahanga icyo ukora uyu munsi kuza ushaka ahantu udashobora kugera gukora ariko bagasanga ahubwo inkotanyi zo zirimo zirakora akazi bakabaye bakora ubwabo noneho bakaza gushaka nko kwiyempoza kugira ngo bakore ibyo babona oya twebwe dufite ibingibi dore abaturage bakeneye ubuvuzi ubu n'ubu bakeneye ibiribwa mwabafashije twebwe dukeneye iki iki ntabwo tugikeneye kuko abandi bazaga nk'uza kukubwira ngo turabona mukeneye kandi ibyo bakeneye ni ukuvuga ngo ni gahunda babaga bishyiriyeho ubwabo ibyo rero ngira ngo ni ikintu cyagiye gifasha mu buryo buhamye kubera ko abari bazi icyo bifuriza abaturage bari bakizi ni inkotanyi nibura ubufasha bw'ibanze muri ibyo bitaro aho bagendaga babishyira za santire aho bakirira imfubyi urumva ko utangira gushyiraho ibigo by'imfubyi z'abaferena byatangira mu nkotanyi kuko bari bamaze kugira abana benshi n'impinja n'abakure gatoya bakeneye kugira ubitaho noneho izo zabaye zije bakazigura atari kudura ahantu dufite ikibazo gikomeye kurusha ibindi niba hari ibindi ushobora kubikora neza niba gukora ibindi tudafite igisubizo bakazigura uretse igihe kizaza cy'ibikorwa mwebwe muvuga ko mwadukora ariko tuba icyihuta ni iki ngiki ibyo bintu rero byatumye zimwe za ONG zisanga bitazakora cyane zimwe zikagenda ariko zikora ibikorwa bifatika zaraje zirakora ndetse n'umuryango n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi UNHCR ritangira no kumva ko rikwikuza rigakorana n'inkotanyi zitarafata ubutegetsi kuko hari ibintu byari bihari biri mu nshingano zabo badakora kandi bakwiye kuba babikora n'abandi kuko yewe kuva mu kwezi kwa gatanu habashaga ku abantu igice kinini cy'abantu b'abanyamahanga bazaga mu rwanda bazaga baje mu gice cy'inkotanyi kubera ko si ikibazo bajyaga mu gice cyari kikiri mu guverinoma y'abajenosideri ibyo nabyo byaturukaga kuri ya disipurine ya myitwarire myiza cya cyerekezo cy'inkotanyi kuvuga ngo turashaka iki dushoboye iki twakora ibi kandi bikaba ari ibintu biri ku murongo ibyo bintu bigakorwa icyo gihe twanasuwe n'umukaridinari ukomeye yitwaga Chegaray muri 1993
araza aza kuri côté yabo turwana nawo aza kuri côté yacu ariko aba impressed akunda cyane uruhande rwacu kuko twaramwakiriye bagira ngo ndahemuka zirabyina ibintu nk'ibyo ngibyo ariko kukijyanye ni amahame urebye RPF na RPA yegize cyangwa bashakaga mu byerekeye ubufashe bigendanye n'agaciro ni ukuvuga ngo niba hari ubutabazi bwa ngombwa ariko ubutabara cyangwa umva hagomba kuba agaciro ndibuka hari ONG yaje ishaka gufasha impfubyi noneho baravuga ngo baraza kuza gukora evaluation y'icyo kigo basanga impfubyi zose zakarabye wambaye agatishati ba mobile zirarakara ziravuga ngo ya utwe twaje gufufutura impfubyi zisa nabi zifite amarira mu maso ibintu n'ibindi ibintu ravuga se na usanga bese ugasanga concept bidahura bariya bazi yuko ugomba kwerekana vulnerability cyangwa kwerekana kuti ariko natwe tukerekana ko nubwo wenda dufite ibiringiti bihagije cyangwa dukeneye amazi n'umuti kubera ariko hari ubuyobozi hari turishoboye dufite agaciro ntabwo ari ukujya kutwandarika cyangwa gukoresha amafoto yo kujya gufundraisinga cyangwa kugira gute ugomba kwemera ko abantu bafite agaciro kabo ni partnership ni ukuvuga habaye intambara habaye gufashanya ariko ntabwo uza wambura abantu gaciro ubambura abari bo ngo nibwo uje gufasha iyo principle rero ngira ngo na n'uyu munsi ku banyarwanda abantu ntibabyumva yuko hashobora kuba partnership hashobora kuba ariko abantu bakenera dignity yabo no mu bukene no mu bibazo niki ni ngombwa dignity mukanya nange kubaza Ndahiro kubijyanye mwembi mushobora kubisubizaho tugana ku musozo ikintu cya consistance cy'inkotanyi kubijyanye nibyo ari ambasade nyina w'umwami yabivuze ari Bwana Ndahiro mwabivuze organization ibikorwa byakorwaga ku rugamba ibikorwa mwakoze muri leadership n'uyu munsi bikaba ari byo byakomeje nta mpinduka yabayeho mu bijyanye muvuze ku mukanya organization ubutabazi bw'abaturage iki kintu cyari imbere ubundi urugamba rw'amasasu no kurwana no kugarura ibyo umuntu yashakaga ariko ntabwo habamo hari ikintu utabona muzindi ngamba sinzi niba bivugwa mu bwinshi ingamba zabayeho iyo organization iyo consistance yabayeho kuva icyo gihe RPF yabaho kugera uyu munsi bikaba ari uko bikimeze ni gute mwabisobanura kuko ni munyumve neza nubwo tubibona ariko hari byavuye he iyo consistance yuko gukomeza kugendera kuri izo ntego kuri ayo mahame kugeza n'uyu munsi iyo ufite igitekerezo cyiza kandi ukabona gikora impamvu itagikomeza ni iyihe nibyo byo kuvuga ngo ugomba guhindura kubera ko hari abandi bashaka ko bihinduka ONG irashaka gufasha impfubyi iraje ariko irashaka impfubyi zifite umwanda ushyira abana mu myanda kugira ngo umuntu akugirire impuhwe ese kugaragara neza wabiretse wafashije umuntu kubera ko hari icyo akeneye ukarishaka kumufasha kubera ko asa nabi consistence iyo ivuga cyangwa uko kuguma mu ngamba cyangwa reka mbyite kuguma mu ngamba biterwa
iyo erege ikintu kiswe ihame ry'ubuyobozi ryagiye mu ntekerezo y'umuryango wa politiki nta mpamvu yo kubihindura kuko biba byaratekerejwe niba ama ingingo munani za RPF z'87 zaragumye uko hakiyongera niyo cyenda kubera ko jenoside itari yateganyijwe izo ngingo zikaba zikora wazihindurira iki ari bijyanye n'umubano n'amahanga ubisangamo ubumwe bw'abanyarwanda ukasangamo niba ari amajyambere y'igihugu ukabisangamo ibyo bintu nuko biba byaratekerejwe ariko icyo kadaship ikora ni uko kubyumva ukamenya ko bishoboka ubuyobozi n'ubutegetsi bukaba bugakora uko bishoboye mu bushishozi bwabwo kureba ngo icyo kintu gikomeye ibyo bintu byemejwe dushingiyeho bikwiye gukomeza kubaho ni nacyo gituma wenda mvuge ni nacyo gituma wenda usanga abantu bamwe bavuga bati ibi bintu ni iby'inkotanyi gusa kuki babigira batya kuki bashaka ko kuki mudahinduka kuki mutatwumva ese nkumve u Rwanda rwumve rugira inama kandi uwumva uburemere bw'ikibazo ari umunyarwanda ese uyu munyamahanga ushaka kugirira impuhwe umunyarwanda ni impuhwe koko cyangwa nizabiheye consistency uvuga nta handi ituruka ituruka muri principles igaturuka muri leadership ituruka mu mahame yashinzwe igaturuka mu buyobozi igaturuka muri mu buryo n'umuto wakuriye mu nkotanyi azabyumva kandi akomeze abiharanire ibintu bihindagurika ntabwo ari byo kuvuga ngo ni byiza ese ku Bwongereza reka ntange urugero ikintu cyitwa Magna Carta y'Abongereza abayeho ryari ntimaze ibinyejana kuki icyo kintu kimaze ibinyejana iyo Magna Carta kuki batayihindura niba hari amahame amaze hari ikintu cy'igitabo cyanditswe imyaka myinshi mbere yo kuzuka yo kuvuka kwa Yezu kuki bidahinduka ese kuki igitabo cya Bibiliya cyanditswe mu myaka 2000 bishize kuki bidahinduka ese abanyarwanda niba bafite ibintu byabo byiza bibareba kuki bigomba guhinduka ibyo bintu rero ni amahame y'abantu ahoraho cyane iyo ari abantu biha agaciro niba ufite ikintu cyawe kandi ugomba kugihagararaho gikomereho ugihagararaho gusa ugihagararaho kandi ukagikomeraho n'ibyo ngibyo ntekereza yuko izingiro ryabyo byose kuvuga uti ngira ngo ijambo rikunze kubigaragaza neza ni ubudasa unique ikintu cy'ubudasa cy'imikorere inoze cya structure ibintu bikoze ku murongo kandi intego idakuka ntekereza yuko izingiro ryabo ryose ari ubuyobozi bwiza buguma kuri za ntego nyine ariko bukabitoza n'abandi kandi n'ikintu cya ownership ngira ngo aho twahereye tuvuga tuti no mu bihe bya kera na byari buri muntu wese akumva nibye na ubusiganya na uvuga ngo ni buri muntu wese icya mbere nta uhezwe ariko buri muntu wese nawe yabyakira bikaba ibye ntekereza yuko iyo discipline ibintu byose bigomba discipline iyo discipline ituruka mu bayobozi ikagera mu bayoborwa n'uyoborwa nawe akamenya gufata ibintu ku murongo nk'ubu ngubu niyo tuvuga inzego guhera ku nzego
zikirenga ukagera ku mirenge ukagera hehe ibyo bintu byose byahozeho ariko igikuzwe kuri uru rwego kigakorwa no kuri ruriya rwego n'ubu ngubu abantu batangarira ibintu biba biri mu Rwanda ukuntu biorganized ugasanga nk'ubu ngubu cyaka tuvuge n'ubu mu bihe bya covid ukuntu bipanzwe ukuntu vaccine zitangwa ukuntu ibintu byose biorganized gusa ariko mu Rwanda mu bigenza bitukumva ibindi bihugu birimo birabaza ariko ndatekereza yuko icyo kintu cyo kugira imiyoborere myiza ariko cyo kugira n'inzira zikurikizwa kugira amahame remezo ku buri muntu wese kwiyumva mu gihugu ukunda igihugu ni ibintu mbese ntabwo umuntu yabi defining ariko ibyo byose nibyo byishyira hamwe ngira ngo bigatuma Rwanda rumera uko rumeze byarahereye imbere bigakomeza kandi ngira ngo bikazarinda bitugeza muri prosperity n'iterambere rirambye. Murakoze cyane numvisemo ibintu bikomeye bibiri nubwo ibyo mbavuze byose bikomeye harimo leadership ubuyobozi bwiza harimo na n'imigambi yakurikijwe yafashwe ikagenderwaho ni mu kibazo narimbajije nibyo bintu bibiri numva bituma yo kugumana kuguma kuba kugendera ku murongo umwe ariko umuntu ariko mu bigarutse nagira ngo rero tugenda tugana ku musozo yewe turimo turaganira ndi hano mu Bubiligi mwebwe muri Kigali mu Rwanda muri studio za igihe ariko ntegura iki kiganiro natekereje na diplomasi yabayeho na administration organisation zagiye zikorwa mu rwego mpuzamahanga hagati y'ibihugu bya hano mu Burayi n'inkotanyi kuga naganiriye mu n'abantu nka batatu harimo Kati madame Kati madame Gakwaya Innocent wari ushinzwe finance mu gihe cy'urugamba hano mu Bubiligi abo bantu barambwiye bati i Bruxelles hari nabyita mu kini hari ibiro bikuru by'umuryango wa RPF urebye byari bihagarariye ibihugu byose mu ku rugamba kubijyanye na n'ibyakorwa ku rugamba mwebwe rero nk'abakangurambaga ibyo bintu murabizi kuko ni mwe mwabikoraga kurusha abandi tuganira ambwira ko i Bruxelles mu Bubiligi abayobozi bose ba RPF bahacaga mu bakora inama bakora ubuvugizi abakada abakangurambaga mwese mushobora kuba mwarahaciye benshi nagira ngo mbaze cyane ambasaderi Umutoni Christina nyina w'umwami wahakoreye wakoranye n'abo bose atubwire uko byagendaga na Ndahiro atubwire uko iyo uko kurenga imbibi kugira igihugu mu kindi kanagira n'ubuvugizi buri muri diplomasi na organisation nk'iyo ngiyo yahani Bruxelles yari ikomeye nagiye abonaganire nabo bose barabimbwiye umwanya ni uwanjye wenda natangira Ndahiro niba binyemereye urumva ni bya bindi nyine twavugaga yuko umuryango wari ufite organisation ikomeye
na mbere hose intambara igitangira byabaye ngombwa yuko amahanga agomba kumva impamvu turwana icyo duharanira ubwo rero nibwo ibiro by'u Burusiya bya RPF by'u Burusiya byatangiye ahantu hitwaga observatoire abantu bahitaga kuri fro kuko naho arakotanirwaga byari ngombwa rero guhuza ibiriho bibera ku rugamba abasirikare barwana abandi bakora ibikorwa bitandukanye ariko ikintu cyo gusobanura yaba ari iyo ideology na political program ya ibikorwa uko bigenda biba ariko no gushaka inshuti no gushaka ububanyi nyine nibwo ububanyi n'amahanga navuga no gukomeza rero gufundraising cyangwa gushaka ibyo gufashisha urugamba ntabwo wavuga ngo byo gufashisha urugamba uzabikura mu byaro Tanzania ukure hehe kuko haraho byagera gugasanga ntabwo bihagije abantu bitanze bibasonzi ba tanze ibyo bafite byose ariko ugasanga nibihagije byari ngombwa rero gushaka ubufasha burenzeho byari ngombwa gusobanura nyine ibyo turwanira bya ubwo nyine byarageze abantu bagatangira kuvugira kuri za BBC na za VOA n'ahandi ubwo hakagira baza ku rugamba gufotora kuri ibyabaye ariko hakaba abandi bavugisha bo ariko na mobilisation nyine y'Iburayi cyangwa se no muri za Amerika byari ngombwa rero yuko haba za center points hari iyo rero yo mu bubigi yarebaga hose uburayi bwose muri ibyo bikorwa byose byaba ari ukwangura mbaga byaba ari byo gukangurira abantu umuco byaba ari kureba diaspora ahantu bari hose gushinga inzego gushaka nyine abafasha urugamba byari ibintu kandi abanyamuryango barabyitabiriye nabyo nibyo nakubwiraga yuko nta buri muntu wese mbese abikuye ku mutima abikuye ku mizi uko abantu bashoboye kose kandi n'urubyiruko hariya ngira ngo twigeze no kubikomozaho tuvuga tuti aho wagenda gukavuga abantu baravuga ati ibintu byahuje abana byahuje abagore byahuje ibintu birakomeye ugasanga birumvikanye icyo duharanira ntabwo byari byoroshye rero wenda ubwo wavuga uti mwabigenzaga gute ariko ndumva kugira ngo uzabone amakuru avuye ku rugamba hari ibintu abantu bitwaga bo muri communication bitwaga zero zero amakuru akaza aho azagerera ku muntu uzabihindura bikaba faxi kazagera hehe bikazavamo press release bikazavamo amakuru ubwo ndavuga nko mu gihe mu buryo bw'itangazamakuru ariko n'ubundi n'abantu barazaga imishyikirano yabereye Burusiya hari guhura n'amashyaka hari guhura mbese delegation zarazaga kandi abanyamuryango bakabakira bagakora buri bintu byose nayo mbese ni faze navuga ikomeye mu bantu mu by'ukuri buri muntu wese ngira ngo aho yarari abantu bagiye kwandika rwose hari ibitabo byinshi kuko buri muntu uko yishoboraga icyo yashoboraga aho yarari hose yaritanze hari ikintu uvuze muri code ya gisirikare do amakuru yazaga ari muri code ya gisirikare agahindurwa muri telegramu cyangwa se faxe none mukayatangaza mu buryo mu bitangazamakuru ubwo ntibyabaga bibaye birebire ntabwo ibyabaga byatinze ntabwo byabaga byatinze kuko ni ya organization nakubwiraga hari umuntu wari wicaye Nairobi ushinzwe kwakira amakuru akayageza hehe hari undi yicaraga i Bujumbura hari uwabaga i Kamara uwabaga hehe rero hari ukuntu ntabwo nshobora kwiyumvisa ariko ni organization kuko urebye
n'igihe twabaga turi muri za mobilisation zisanzwe nko kuva ku murindi ukazagera Tanzania wagendaga wagera mutukura cyangwa se wagera Mwanza wagera aho ugeze hose ugasanga abantu baroganized ugabona bakwakira bikihuta kandi byakorwaga neza bigakorwa mu ibanga ariko ngira ngo ni ya commitment twavuze ni ya ownership n'ubu ngubu abantu bajya babi n'ubu mu Rwanda bakavuga ngo kubera iki no mu bindi bihugu bashyira amafaranga ne mu muryango mpuzamahanga aho ugasanga umushinga batangiye ntufata ugasanga hari abantu bibaza ngo ibi ni iby'abayobozi ibi ni iby'abantu batagira ownership cyangwa ngo bavuge ngo ibi ni ibyo ikintu rero cya ownership wageraga ahantu abantu bakakwakira cyangwa se abantu nabo ugasanga bakoze ibyabo ba fundraisinze babikoordinatinze icyo kintu cyo kumva ko bitureba buri wese atari kuvuga ngo ni ibyaba n'ubu ngubu n'umurage mwiza ubona nta ubona n'ibyo tubona by'isuku kuvuga ngo ufite igihugu ni igihugu cyawe n'icyandese kuki utagisukura ibyo byose kuva icyo gihe ntekereza yuko icyo kintu cya ownership cyari ngombwa ubwo rero uko byabaga ku murindi mu cyamba cyangwa he mu ntara hirya no hino no mu Bubiligi no muri diaspora hirya nuko byabaga biroganize ubwo rero mu by'ukuri umuntu yafatiraho umwanya wo kuvuga yuko abantu bose sinzi n'uwabashimira kuko buri muntu wese arishima akishimira ibyo twagezeho kubera umusanzu yatanze n'icyo yabikozeho mbere yuko urakoze cyane ambasaderi nyina w'umwami mbere yuko Ndahiro akomeza nagira ngo mvuge yuko ahangaha birerekana yuko intara ya gatandatu u Rwanda rwo rushyira mu bikorwa rukaha umwanya ariyo abantu batuye muri diaspora ntaga ni by'uyu munsi niyo ya consistance navugaga na Ndahiro mu kanya nuko ibintu bikorwa uyu munsi ntabwo ari by'uyu munsi byaturutse muri icyo gihe urumva ko diaspora mwayitekerezaga muri icyo gihe n'uyu munsi iracyatekerezwa ishyirwamo imbaraga urubyiruko uyu munsi hari urubyiruko rurimo ruza rugatembera mu Rwanda kugira ngo rubone ibi bikorwa turimo tuvuga mu buryo bujyanye buteguye neza ntabwo reka ne gutindira Ndahiro we nawe ijambo gicya bivuga ku bijyanye n'ikibazo nari nabajije imbere kijyanye na diplomasi no gukorana no hirya no hino murakoze aho gatoya ibyo uvuze na twe twumvaga u Rwanda ati u Rwanda tubona kuri karite ngira ngo wahoze bivuga u Rwanda rukurimo wumvaga aho umunyarwanda ari hose n'u Rwanda aho mwicaye muri serire muri strukture muri n'u Rwanda ntabwo rero u Rwanda rwari ruriya ngo ruri kuri karite kuri geographical ariko u Rwanda ni abanyarwanda u Rwanda ni imbaraga z'abanyarwanda ngira ngo n'ubu ngubu rero ko niho aho uri hose ukaba uri umunyarwanda wiyumva uri umunyarwanda wakorera igihugu wakubaka igihugu cyawe no guhera icyo gihe rero niko byari bimeze abanyarwanda aho bari hose basenyera ku mugozi umwe urakoze Karima diplomasi yakorwaga ku buryo hari ibintu byinshi muri iyo diplomasi hari ibintu byikora bikaba mu rwego rwa gufasha diplomasi hari ibikorwa byo tuvuge nka senta yo muri Amerika habaga hari abanyarwanda bari muri Amerika bavuga iby'inkotanyi kandi bakabisobanura hari gurupe yari muri iriya zone ya Washington navugamo nka ambasaderi muri Gande hari senta y'abantu bari muri Canada hari abantu gupe yari muri Canada hari abaga bari muri Kenya hari Uganda hari Brussels
kenshi abantu babaga bafite uburyo buri coordinated hakaba n'abandi bajya kumunganira bava muri ku rugamba bakajyayo bagafatanya nabo rimwe na rimwe Habyarimana nawe akadufasha urushobora kuvuga uti yadufasha gato hari ibintu yakoraga by'amakosa hanyuma bikagaragara mu buryo budasanzwe kubisobanura bikoroha yakoze igihe yamaze igihe kinini agerageza kutwerekana ko inkotanyi ntabwo turi bo mu buryo bworoheje kandi bugufi cyane twerekana ko abo turi bo atari uko tuvuga burya senta nini yaje kuba yana diplomasi yabaye arusha aho imishyikirano itangiriye ihagarariwe hari umuryango w'abibumbye wari ufite umuntu uhagarariye hari OAU ariyo ndetse yanafashaga n'inkotanyi hari ibihugu bikomeye amerika yabaga ihari ubufaransa buhagarariwe ubudage uburusiya ariko noneho na senta na fokasi cyangwa amaso n'amatwi y'ibitangazamakuru araherekera kuko rero hari ikintu cyabaga gikurikiranwa cyane ibyabaga buri kibaye icyo ari cyo cyose twasobanuraga impamvu y'ibigi icyo kintu gikwiye gukorwa kandi hakaba uburyo bw'itumanaho bworoshye kandi buciye mu nzira iziguye nk'iyo ambasaderi Nyinawumwami yavugaga kuvuga ngo niba hari ubutumwa ubuyobozi bw'ingabo za RPA bufite kandi bugomba kugera ku aho turi ntabwo bwazaga kuri telefoni bwazaga muri communication ya gisirikare cyane ko hari umuntu w'umusirikare ushobora kwakira communication ikaza muri iyo langage code akayishyira mu rurimi rusanzwe tukayimenya ntashaka kujya message ku murindi ikandikwa mu rurimi rusanzwe igashyirwa muri langage muri code bikagera ku murindi igisubizo cy'inkotanyi kikaboneka vuba ku bantu bakurikira imishyikirano b'ibyo bihugu leta iki bakiri mu bindi bintu tutazi ibyo ari byo bakavuga se ko inkotanyi zisubiza vuba leta ntisubize n'ibiki cyane ko wasangaga ko hari gurupe mu mishyikirano y'abantu ba nkangura inzira ari umushefu wa delegasiyo ariko hari ibintu Habyarimana adashaka kuvuga akabinyuza muri Bagosora cyangwa akabinyuza muri Kanyarushoki ambasaderi Kanyarushoki ibyo rero iyo structure iri organized y'inkotanyi kumenya icyo tuvuga niba nkoze draft ya press release ikaza umuntu akaza kuyisoma akabona ati ni okay ntabwo byarindaga kuvuga ngo biraza kubazwa ko ngo binyure ku murindi binyure kwa chairman cyangwa andi kuko yabaga hari pre-pouvoir ya delegation ihari kandi bigacamo niba ari abanyamakuru kuvugana nabo umuntu uvugana ushinzwe kuvugana nabo akavugana nabo kandi erega iyo mahame abantu bayazi ntabwo utana niba umunyamakuru yagize icyo akubaza kijyanye n'urugamba rw'inkotanyi ibisubizo baba bifite si byo christine baba bifite hari ibintu utakemuraga consultation keretse ari ibintu bikomeye ari ikintu gishya wenda utazi ariko ibintu byo uzi umuntu yabaga abizi kandi akabivuga uko abifite
ari wa Washington ari wa Moscow ari wa Sweden ari wa Australia ari wa kuko principles yabagazi ari cyo mwagiye muvuga muti araho twageze dukora nta atari bimwe byo ndavuga bakada nta banga mukorera ni ambassadeur no mwami wivuze ati araho twabwiraga abantu ko tutagikorera mu ibanga ko ibyo tubabwira ari amakuru afunguye nibyo wari umuvuga ku mukanya erega ikibazo nuko ngira ngo ndoravuga ngo hari igihe cyageze twari umuryango wa politiki wafashe intwaro kurwana n'ubutegetsi ibyo rwanira wagombaga kubivuga iyo uvuga ntabwo ubivuga ubififitse uhoraga n'umunyamakuru inkotanyi ntuharanira iki ukabimubwira akabyandika cyangwa akagutamuka mikoro kuri BBC kuri VOA abavuga kuri RFI abavuga kuri France Inter ibitekerezo noneho hari n'ikindi ubona abantu bibagirwa yuko uruhare rwa Muhabura muri diplomasi Radio Muhabura kuko Radio Muhabura yakoraga itangazo niba chairman wa high command afite itangazo vuze kandi rikanyura kuri Muhabura buriya kubera ko yari muri shortwave ikumvikana Nairobi hari haba center ya monitoring ya iba owned by BBC igakorera hano cyo Kavasham mu Bwongereza mu mujyi wa Reading ibyo Muhabura yavuze mu Kinyarwanda cyangwa mu Gifaransa cyangwa n'iki bikaba bakabikora transcript cyangwa mu Kinyarwanda kuko habaga hari abantu nabo bafite abantu babo bakora translation mu Kinyarwanda ya text mu Kinyarwanda bakazishyira mu Cyongereza niyo mpamvu ibyo inkotanyi zavugaga byose cyane cyane bijyanye n'amakuru positions zayo wasangaga muri diplomatic circles zayo bifite kubera ko Kavasham cyangwa icyo kintu cya monitoring ya BBC yabaga yabibonye icyo gihe rero bikaba byoroshye ikindi no kudasobanya icyo nagenda nabisubiramo inkotanyi ntabwo zasobanyaga zagiraga ingendo na n'ubu n'ingendo idasobanya icyo kintu cyo kuvuga ngo niba hari ikintu cyakozwe kandi kirakorwa ku mugaragaro ningira ngo nabyo muzindi nama yakubwiraga ko nta banga wese uravuga ibanga ari ikintu gikwiye kumenyekana urakora ikintu cyiza ikintu wemera ikintu gikwiye kumenyekana ko ndaharanira iki ukakivuga udategwa ukabivuga nta mbebya ukabivuga wumva bikwiye no kumenyekana n'ubwo budasa bwacu na leta twarwanyaga bwagaragaye mbere bikabaho tutarinze gusobanura no kuvunika twisobanura twakoze ibintu dusobanura impamvu niyo iyo mpamvu wumva atariyo tubwira impamvu utabyemeye abantu bakayibura icyo gihe tugakomeza diplomasi niba hari ikintu kitaruhanyaga ni ugusobanura ibintu twebwe byakozwe kandi tukabivuga nta kintu icyambe nta kubeshya ko gaturimo niba tuvuga ngo abo bantu tube turwanya ni abantu babi twerekanaga n'impamvu ari abantu babi cyane ko n'ibintu bavugaga ubwabyo niba hari umuntu ubikorera muri teringa yarabibonaga akavuga ati abantu ni abantu babi bafite hari ibitabo bitangiye gusohoka bivuga ngo twagombaga kumenya ko abo bantu barimo bategura jenoside n'abafaransa uyu munsi baravuga bati twagombaga ko twarabonye ko aba bantu ari abantu babi tudakwiye gukorana nabo uyu munsi barabivuga raporo de club irabigaragaza nsubiyemo ko Habyarimana muri diplomasi hari igice yadufashaga kubera ko yakoraga ibintu bisobanura neza impamvu turwana ni nk'uko radiyo rwanda yabahaga amakuru mwashaka cyangwa RTM yabarerekanaga mbese umuntu wavuga ngo dukoreshe wa mugani w'umwana wambaye ubusa akagira imbere y'abantu umwana akabwira umubyeyi atari kuriya mwana yambaye ubusa barabwiyandikaga ahasigaye tukabwira ngo ni murebe reka rero dusoze
ambassadeur ari cyane giye kuvuga navugaga nti byo yavugaga byo mwavugaga yuko hari giye twageze nyine ibintu biri kumugaragaro nuko twabigereranyaga nuko hari gihe ibintu byakorwaga muri clandestine byihishe yagatabuka gasoma wihishe niki ariko rero hari gihe intambara yaratangiye turi muri diplomasi nabwo hari abantu bakoraga amakosa ugasanga umuntu arimo arata araho umuntu ka press release yataka wakabonye none ukaza ukabwute si press release nyine ni press release press release bivuze yuko ari byo kubwira makuru kubwira abantu bose kubwira abayobozi kuvuga ku bintu bimeze ariko no mu byo twavugaga nyine byo budasa ndibuka ko hari gihe habaye inama Pan African ihuza za leta na gorilla movements zirwana ndibuka icyo gihe twari duhari kwa Byarimana bahari ba muri South Sudan na Nosini ndese za movements za Somalia niki ariko ugasanga twe tumeze turi tu special gorilla movement abandi barwana bajya hariya kuri nuza bakarwana bakavuga ariko twebwe ugasanga ibyo mwavugaga bya consistency hari amabwiriza agaragara y'ibyo muvuga hari imyifatire n'ibyo twavugaga twagiraga leadership tukagira political program tukagira structure tukagira code of conduct ntabwo uburi inkotanyi ngujye mu nama runaka ngo uvuge ibimeze gutya cyangwa se urwanire kuri stage hariya nk'iki kuburyo abantu basigaye bavuga bati ko sibiririya ni gorilla movement cyangwa bamaze kugera muri leta barorganized bimeze urumva rero icyo gihe rimwe waranasohoka ukajya kumva kuri Muhabura ibyo ibyavuzwe kuko ndibuka tunariyo nibwo nka genocide yitangira tubana shock tuyoberwa niki ukajya kumva Muhabura ibyo bavuze niba rero havuzwe yuko ceasefire ihagaritswe bagiye kutabara kuko genocide yatangiye ubwo kaba ari wo murongo nawe ufata ukavuga uti ubu rero ibintu birahindutse bari muri ceasefire ariko abantu batangiye kwica abantu abasirikare bagiye gutabara nta kundi urumva rero ibintu byari biri very organized biri ku murongo aho wisangaga hose wabaga ufite structure uvugiramo wabaga ufite amabwiriza wabaga ufite uko wifata icyo gihe ndibuka rwose abantu bose bashobora bavuga bati se aba ni gorilla movement cyangwa ni leta mwamaze gufata igihugu kuko murafata nka uko twifashe uko abantu bari bahari bose bifashe ni byinshi kuri kote yose wabifatiraho ni byinshi ariko ndagaruka ku kintu cyo kuvuga yuko abantu kugira umurava gukunda igihugu twabisubiyeho kugira ubuyobozi bwaduhaga inzira ku abantu bose kubyisangamo ubwo wabaga ugiye kujya nko muri iyo mishyikirano udafite icyo wambara abantu bakakuzana ibyahe ibyo wambara ufite ibyo muje size akaguha inkweto mukagenda ibintu byari byacu hari urwo rukundo rw'igihugu mu byukuri kandi hari n'izo mbaraga zo kugira ikintu abantu baharanira kuba rero twarageze ku ntsinzi ni ikintu cyiza gusa ikintu wenda nta reka kuvuga nuko ikintu cyababaje cyane ngira ngo nacyo gituma ntabwo Tom arambwira impamvu yagiye mu bintu bya research ya genocide ariko ntekereza yuko ari icyo kintu cyo kumva mwari mushyikiriye intsinzi ariko mukagera mu gihugu ugasanga habaye genocide cyabantu kintu kiri shocking kuri jyewe ziko ikintu kikujya mu nda ukumva ubuze almost kubura balance ariko kubera za mbaraga nyine twabaga twarakuriyemo ariko ngira ngo ni ikintu twese cyabaye shock
niki kintu navuga ariko no kubona byarabaye nanone tukongera tukirundarunda nanone basirikare bagatabara nanone ibintu bikazagira bikagaruka mu buryo ariko ni ikintu cyahungabanishije koko ni ikintu shock yabaye mu gihugu ibabaje cyane na amateka y'igihugu ababaje cyane ariko navuga yuko kuba kuba byarabaye tukabasha kubinyuramo ubu hakaba ari igihugu cy'u Rwanda cy'icyitegererezo ni ukuvuga yuko n'imbaraga zidasanzwe rwose ni umunsi 4 July sinzi ukuntu usobanura kuko ni igihe genocide ihagaritswe ni igihe liberation y'igihugu nayo yagezweho ariko iteka iyo bigeze wibuka icyo gihe kuko hari igihe wageraga ukumva n'uhumbya amaso uri burebe gutyuka niba ukiriho niba wapfuye niba byageze gutyo kuko hari igihe cya genocide cyabaye very testing cyabaye ikintu gikomeye cyane ariko wa muhate wa murava wa gukunda igihugu abantu bagakomeza ibintu birarangira ariko navuga yuko kabisa ni 4 July ni umunsi w'intsinzi abantu bakwiriye guhora bibuka bakibuka ibyo twanyuzemo kandi n'ibyo tugezeho kandi bigaha imbaraga urubyiruko yuko ntabwo it's not the end this gukotana bihoraho bizahoraho ni ukuvuga ngo aya mateka yubake yubakirweho abato bari ubu ngubu bumve yuko kugira ngo igihugu nibyo bavugaga ati bidahinduka bikomereze ko nyine tugira amajyambere atarambye ayo mahame azatugeza kuri murakoze ambasaderi nyina w'umwami nagira ngo rero mu gusoza mbere yo kudusoza ndaza guha umwanya Ndahiro nawe asoze avuga icyo atekereza nk'uko namwe mubikoze Ndahiro nagira ngo nkubaze umuntu w'umugabo utubwire uko wabonaga katufata urugero nyina w'umwami ku rugamba muri mu byo mwakoraga wewe nk'umugabo uvuge uko wabonaga abagore abakobwa mwari kumwe muri bibira bihe uvuge ugira icyo bavugaho hanyuma ndaza gusaba nyina w'umwami nawe atubwire uko yabonaga basaza be icyo gihe naho ushaka ko dusohoreza ndabinyuranyije kugira ngo hatagira uwivuga urakoze cyane Karima ntarasubiza ikibazo cyawe basa nyina w'umwami yari yavuze ati uza avuga agahinga twagize kuri kubera jenoside yakozwe urugamba rwarangiye dufite ibyishimo by'uko dutsinze jenoside ariko dufite agahinda gakomeye cyane gakomeye k'ibyo twabonye wabonaga n'abantu wahuranaga nabo benshi wabonaga nta muntu afite umucyo cyane ku maso ni ikintu cy'umuntu yavuga nibishoboka tuzagira umwanya wo kubivuga by'umwihariko uti bashiki bacu wababona gute ntabwo usubije neza wenda wamusubiza kuko nanjye nari ifite n'icyo kibazo numvaga nabonaga nk'akantu gatoya mbere yuko tuzagishakira umwanya nzagitegura icyo kiganiro kugira ngo burya n'umushakashatsi nkora kuri jenoside ntabwo nkora amateka nkora niga ku bintu bibiri ikijyanye n'ingengabitekerezo ya jenoside
na no guhakana no gupfobya nibyo bintu na nitaho cyane kandi nabitewe no kubona ko ikintu cyaruze imitwe y'abantu kigatuma bakora ibyo bakoze sinabyumvise nshakisha impamvu ntangira kumva ngo byagenze bite kugira ngo mbyumve nagomba kwicara nkabyiga kuko ibyo nabonye ni byinshi jenoside yatangiye ndi hano I Kigali ntangira kuzenguruka mu gihugu hose birangira ndi I Butare ibyo nabonye hagati aho ngaho n'ibyo nabonye nyuma n'ibyo nabwiwe n'abantu ubuhamya nabugiye mbona byahinduye imitekerereze yanjye biba ngombwa ko nshakisha kumenya u Rwanda rwazize iki abantu bakoze babikoze batubihereye kuki reka tuzabigira ikiganiro cyihariye kuko ni birebire birebire warumbaje ati bashiki bawe na n'ababyeyi bawe bagore babona gute ndareka mvuge kuri bashiki banjye kuko nibo twabanye ku rugamba cyane nta kindi nababonagamo nababonaga nk'abantu turi ku rugamba rumwe nta kindi nuko nababonaga kuko nabo ni kubambonaga ngira ngo icya mbere nta wigeze ashakisha undi ngo bahure duhura na nyina w'umwami muri Tanzania ntabwo yari aje kuri randevu yanjye yari yaje kuri randevu y'umuryango njye Uganda mu nama wenda nko muri 1987 ntabwo nari nagiye gutembera umuryango wanjye nari najyanywe n'umuryango n'abandi bose na abakade bose bari abo twahuriye mu ishyamba bari abo twahuriye kuri muri Kadashi ahanini ni icyo kintu cyaduhuje nuko nababonaga icyaduhuje ni cyo nababonaga nta kindi mu kanya rero reka twumve noneho nyina w'umwami uko yabonaga nawe basaza be mu by'ukuri ngira ngo biturutse uko twabaye mobilized cyangwa uko twinjiye mu muryango tukabona buri muntu wese ntawuhejwe urubyiruko inkumi abasore nta nubwo niyibuka mvuga ngo niba ndi umukobwa cyangwa ndi umuhungu nta intego ibitumwe ubushobozi ibikingira ngo uko babikubonagamo nawe niko wabyibonagamo twari delegated imirimo itandukanye isa byose abavuraga abari muri mobilization abari mu gisirikare abari muri diplomasi nta muntu cyokora ngira ngo byari na none vision yari mu bayobozi kuko ndibuka wenda habagaho inzego z'abategarugori ndibuka mu gisirikare habagaho za Yankee mobile z'abakobwa wenda ho batanga andi mabwiriza nababwiye ko hari kongre y'abategarugori ngira ngo hari za structure muri za seriri mu ntara ahantu hose abantu bose barafasaga muri byose rero ntabwo nigeze nibona bitandukanye ndibuka yuko nigeze kujya ku mobilizing ahantu nkasanga abadamu bataje mu nama nkabaza oya nta nubwo nabibajije mu minsi ya mbere ariko minsi ya nyuma nabaje ariko se bari hehe basibye bagira ngo hari mu ntara muri Southern Africa sinibuka igihugu icyo aricyo nibwo bibutse kuvuga kandi koko nta ariko niba mbere barandebye nzanye ubutumwa ntibibuke ko ndi umudamu cyangwa iki ariko ubwo icyo gihe ndibuka tubiganira baravuga bati ntabwo twari twabatumiye ntabwo tutabatumira ko bitureba twese ariko urumva ibyo byari nko mu gihugu he ubwo nabwo ubwo baratangiye baravuga bati n'ubundi twahuraga nuko tutari structured neza ariko mu by'ukuri ibyo wenda bijyanye no kuvuga role y'abategarugori rori y'abategarugori muri struggle yabaye clear ntabwo twavanguwe ntabwo
twakoze imirimo nk'iy'abandi twabaye recognized ntekereza yuko wenda n'ubu ngubu igihugu kivugwa hose aho tugenda hose bawumva bakubwira u Rwanda n'abategarugori ni ibintu bisa nk'aho byari muri strategy y'ubuyobozi byo twavuze inclusion kuvuga yuko imbaraga zose z'igihugu imbaraga zose zigomba gushyirwa hamwe ubwo rero niko twabibonye niko twabinyuzemo kandi naho tugenda byaratwubatse n'ubu ngubu ni naho dukora n'imirimo dukora usanga inyigisho ni yayindi amabwiriza ni yayandi twahakuye nta duhangana na bantu bose tuganira mu nzego zose usanga rwose babyita emancipation umva uri mu mwanya ukwiye nta kuvuga ngo bamwe baraha abandi baraha imbaraga zawe uko zifite igishoboye gukora kandi n'ibyo ukoze byose bikubahwa ngira ngo kenshi abantu bakunze kugwa mu kintu cyo kuvuga ngo se ngo je niba natwaye imodoka uyu nguyu akavura cyangwa se uyu niba yakoze mu itangazamakuru yakajya muri diplomasi cyangwa se uyu niba yarwanye ariko imbaraga zose zubaka igihugu byahereye no muri icyo gihe imbaraga zose ziri muri struggle buri kintu cyose kirubashywe ugikozwe arubashywe kandi ntawuhejwe ndumva rero iyo yari principe ikomeye twagendeyeho kandi na n'ubu tukigenderaho twe rero rwose abasaza bacu bari inkotanyi n'ubu ni inkotanyi natwe tukabinkotanyi period urangije neza rwose uvuga uti bari inkotanyi natwe turi inkotanyi noneho rero kuko twatangiye mbavuga tukarangiza muvuga muti twari inkotanyi turacyari inkotanyi buri muntu nagira ngo avuge phrase imwe hanyuma usohoze kino kiganiro burundu hari ikibazo nari nashatse kubaza nyuma y'imyaka 27 cadership kuba umukangurambaga bigeze he uyu munsi ariko mwabishubije ntabwo ndi buze kubavuna mwabishubije navuze ko byinshi byerekana yuko ibyo mwakoze mukibikora mu kiri inkotanyi niba haka ongeraho kuri ibyo ngibyo nuko mu bintu bikomeza abantu kuguma ku murongo kuguma kuri ayo mahame kubikangurira abato ibintu mbona by'amatorero ni ibintu byiza kuko ni ishuri gukunda igihugu ni ishuri ni inyigisho udashobora gukura mu ishuri risanzwe ngo wagiye kwiga imibare no kwiga sayansi cyangwa ibintu nk'ibyo nabyo biratozwa natwe twaratojwe n'urubyiruko ruzatozwa rero ikintu cy'abantu gukomeza gutozwa kuba intore z'igihugu kubi gukorera igihugu gukunda igihugu ni ibintu byiza ubwo rero wavuga guti mwabyiyumvisemo mute cyangwa byakomeza gute cyangwa ni ibintu bigeraho bikajya muri DNA bikajya mu babyita uburemangingo ariko kugira ngo ibintu byo gukunda igihugu guharanira igihugu kugira agaciro aho uri hose wakwisanga mu birwa bya hehe waba uri i Kigali Nyamirambo waba uri Remera waba uri mu Bubiligi waba uri hehe kwisanga ufitemo ubume ku mwuka ni ibintu bigomba guhozwaho ngewe nkunda
izi nama tugira inama z'umushyikirano izindi nama zose tuza umuntu akongera agahumeka umwuka w'igihugu ariko n'ibintu byo gukomeza kubikangurira urubyiruko kugira ayo matorero ntekereza yuko ubuyobozi bwabitekereje neza ni ikintu kigomba guhoraho kuko ni nk'uko twabivuze igihugu kiracyakomeza intambara ziracyari hozi kubaka igihugu gukora ekonomi kugira gute ariko ibyo byose rero iyo bidafite cya kindi sinzi ukuntu nagisobanura ibintu biri mu ngingo bwawe nyine buvuga yuko ukunze igihugu ugikorera ibindi byose birigwa kubaza urabyiga cyangwa se kuvura ukabyiga kugira gute ariko uwo mutima wo gukunda igihugu ntabwo wiga mu ishuri nta handi hantu ugira ni ukuvuga rero ni ukuguma n'ayo mahamwe ni ukuguma muri ayo matorero ni ukubitoza abatoya ntekereza yuko ari ni inzira iriho ikorwa ni inzira nziza rero narabibonye nigeze kubona mu bubiligi mwakoze ayo matorero nabonye amafoto ahandi hirya no hirya biriya bya Rwanda Day dukora abantu bakaza bakongera bakumva amateka y'igihugu igihugu kigeze icyo wakora wowe aho uri cyangwa se ushatse gutaha wakora iki ni ibintu byiza nabyo ni ubukangurambaga kandi ugomba guhora urakoze ambasaderi nyina w'umwami Christine reka rero noneho twumve Tom Ndahiro nawe adusoreze turishimira imyaka 2022 hazabe n'indi yo kubyishimira ariko kugira ngo tuzageraho tubyizihiza neza nuko gukora u Rwanda bidahagarara abato bakwiye kumva ko bafite inshingano yo kurwana ku byiza byagezweho no guharanira ibyiza birushijeho kurwana guhagarara ku byiza byagezweho ariko no guharanira kugira ibyiza birenzeho ushaka kugira ugaragaje ubushake bwo gusenya u Rwanda ukamubona ko ari umwanzi wawe ku giti cyawe ku Rwanda nitwe turiho ubu n'abandi tutazi tutazabona ariko b'abanyarwanda nicyo narangirizaho ko nicyo cyaba ari ugukotana nyako kandi turakotanira guhorana u Rwanda rw'intangarugero murakoze cyane kugira ngo nanjye mfate uyu mwanya wo kubashimira mbivanye ku mutima umwanya wanyu mwigomwe mukaza kugira ngo tuganire kuri aya mateka y'u Rwanda amateka y'inkotanyi amateka urubyiruko rukeneye nkuko natangiye mbivuga batazajya bagira ngo ibyakozwe hategurwa hagakorwa n'urugamba n'ibyajyanye na byose batazagira ngo ni sinema nkuko natangiye mbivuga ndagira ngo rero mbifurize umunsi mwiza ibihe byiza dusoze iki kiganiro nongera kubabwira nti Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde kandi dukomeze twirinde iki cyorezo pandemi ya coronavirus itwugarije ituma dukora ibiganiro nk'uku nguku tudahura imbona nkubone nk'uko nabivuze ndi hano mu Bubiligi imwe muri studio za igihe mu Rwanda abandi bari mu ngo zabo ntabwo basohoka uko bigomba kubera barimo birinda ambasaderi nyina w'umwami yabigarutse avuga ati ni kimwe mu byerekana leadership y'u Rwanda nuko no mu rugamba rw'ubuzima
ubuyobozi bw'igihugu bwerekana yuko bukunze guhagararira abaturage bukabarinda. Natwe rero dukomeze twirinde n'abaturage bazumva n'iki kiganiro abanyarwanda, turabifuriza kugumana ubwo butwari bwo gukomeza gutsinda iki cyorezo. Nabashimiye rero, nongere mbabwire nti ibihe byiza byo kwibohora, murakoze cyane. Imana y'Rwanda ikomeze ibarinde. Murakoze nawe, umurimo mwiza ukora.